Dore ibintu religion idakwiye gusigana nabyo, ibintu idakwiye gutandukana nabyo, ibintu idakwiye gusiga inyuma, harimo siyanse, harimo spiritualité, harimo philosophy, harimo siyanse, spiritualité, philosophie, yes, na religion ubwayo, kuko religion yazanywe n'abantu, yakozwe n'abantu, nubwo ari ibintu bitubwira kuyoboka Imana, ariko ni ibintu byashyizweho n'abantu, byakozwe n'abantu. Ibyo bintu rero ntabwo bikwiye gutandukana, kuko ni ibintu bidakwiye gusigana, kugira ngo abantu tube mu isi neza, tuhabe turi hanze ya matrice, tuhabe turi hanze ya Lewi Beatitude, tuhabe turi hanze y'Imana, y'inkorano y'Imana karemano. Yes. Icyifuzo turagira ngo tubyuke, duhaguruke mu mwuka, duhaguruke mu mbaraga, twe kubaho turi abantu bari hanze y'imbaraga, tubeho turi mu mbaraga. Umuntu akwiye kubaho rero ari mu mbaraga, nibwo aba afite ubushobozi bwo kurwanya ibimurwanya, bwo gutera ibimutera nawe akabitera, akanabitsinda. None kwizera kudafite ikintu gushingikirijeho kwadufasha iki? Nta kindi ni ukwinjira mu mbaraga, tukambara imbaraga, tukambara kwizera. Bimwe Yesu yavuze ati, iyo mugira kwizera nibura kungana n'akabuto ka sinapi, mwari kuba mwasunika n'imisozi, mwakora n'ibiki byose. Singo tukagira spiritualité zifite guidance imeze bye, tukagira spiritualité zifite faith imeze bye, tukaba growth, tukaba strong muri spiritualité. Tugiye gukora isuzuma rero ry'igipimo ubwenge bwacu bugezeho, ku bantu bamaze gukurikira zino nyigisho ko zimaze kurenga 25. Twaronse ibintu byinshi, tumaze kuronka ibintu byinshi. Kora isuzuma rero, wowe wabikurikiye guhera ku ntangiriro, kora isuzuma urebe igipimo cy'ubwenge bwawe. Ngiye kuguha ibintu 10, nuza kubona amanota 7 uze kumenya ko uri umuntu umaze uri growth, umaze kuba munini muri spiritualité, umaze kuba munini muri philosophie, umaze kuba munini muri religion, umaze kuba munini muri science. Sibyo? Urakora ikizami, tugiye gusuzumisha ubwenge bwacu, cyangwa ubumenyi bwacu, cyangwa iyobokamana ryacu, cyangwa imyumvire yacu, cyangwa urugero rw'ubumenyi tumaze kugeraho dukoresheje ibintu 10 ngiye kubabwira. Numbona amanota 7 uhita uvuga yes. Ngiye mugiye kubana rero nk'ibisanzwe, ni Kongwe dufite umukiza Yeremiya Chacha. Ibisanzwe hano ni kuri Iubaka TV, igiti cy'ubwenge, umurungabangabo. Birasanzwe nk'uko bisanzwe iteka, Imana ihorana natwe kandi natwe duhorana nayo. Imana iri muri twe, natwe turi muri yo. Imana mu bantu, abantu mu Mana. Ikiganiro niko cyitwa Imana mu bantu, abantu mu Mana. Twe ni Imana nk'ibisanzwe, ntago turi ku murungu umwe, duhambiye ku mugozi umwe. Ntago Imana tubashishikariza ari Imana yo hanze, ni Imana iri muri twe. Iyo ngiyo ibana natwe, ihorana natwe, igendana natwe. Mujye mwiga kandi mujye musoma, musobanukirwe. Si byose Yesu yaravuze ati, mbere na mbere hariho jambo, kandi uwo jambo yahoranaga namwe, yahoranaga nanjye, yari muri nge nanjye nari muri we. Urumva? Aravuga ati, ntawe uzagira kwa data atamujyanye, atamunyuzeho, atanyuze kuri Yesu. Turabyemera nk'uko Yesu ari sogokuruza wacu, ariko za nyigisho nyine twize zituvangavanga, zikatubwira ngo hari Adamu wa mbere, hari uwa kabiri, ngo Yesu, ngo nyine ukumva biri kukuvangavanga. Yesu ngo ni Adamu wa mbere, mu kanya bakakubwira n'uwa kabiri, bakakubwira ko ari nawe wa mbere, ku buryo usigara ucanganyukirwa. Dukwiye kwiga tukamenya. Muri kaka exercice twavuze tugiye gukora rero, twagiye ikintu cya mbere. Umunyabwenge cyangwa abanyabwenge baricecekera, bakunda kumva cyane kuruta kuvuga. Sibyo? Se nawe niko bimeze? Wumva cyane kuruta kuvuga, cyangwa buri gitekerezo cyose uhita ushyira hanze, ukabona n'umwanya wo kucyanariza ngo umenye niba ibyo wavuze ari ukuri. Kabiri, bamenya ko batazi byose, bahora bumva ko hakiri byinshi byo kwiga. Singo? Nawe niko bimeze? Gatatu, ntibishongora, aho kwiratana ibyo bashoboye, barareka ibikorwa byabo bikabibavugira. Sibyo? Icya kane, bicisha bugufi. Nubwo ari abanyabwenge, bicisha bugufi. Sibyo?
icya gatanu baba bafite inshuti nkeya, akenshi birabagora guhuza n'abandi kuko babona ibintu mu buryo bunyuranye n'ubwa benshi. Icyo ni icya gatanu, urumva bagira inshuti nkeya. Gatandatu, babaza ibibazo byiza. Abanyabwenge bakunda kubaza ibibazo bibafasha gusobanukirwa by'akarusho. Ni ukuvuga ngo nabo babaza ibibazo cyangwa se bavuga ibintu nabo bari kwiga babyigiramo. Karindwi, batahura amakosa. Akenshi bareba ibitagenda neza mu bitekerezo cyangwa mu mikorere, babimenya hakiri kare. Bakunda gusoma. Abanyabwenge bakunda gusoma, bakunda kwiga. Sibyo? 9, bizera amarangamutima yabo. Akenshi bashobora kumenya uko abandi biyumva, icyo bashaka, icyo bakeneye. Singo 10, ntibakunda gushwana. Abanyabwenge bagerageza kwirinda intonganya n'amakimbirane igihe cyose na hose, na byose bishoboka muri byose. Sibyo? Ubundi bakatubwira ngo God will meet you in your lonely place. Imana izahura nawe mu gihe uri wenyine, mu mwanya wa wenyine. Singo se? Murakoze cyane rero. Reke dukomeze. Hano ni ku Giti cy'Ubwenge, hano ni kuri Ubaka TV. Murakoze. Wowe utarakora subscribe, ndakurarikira gukora subscribe. Niba wumva ari byiza, ntiwibagirwe gusangiza ubutumwa abandi, ukore share kandi ushyireho n'uko ubyumva, kugira ngo natwe tubone courage zo kudukomeza, kugira ngo dukomeze no butumwa. Murakoze. Imana ibaho umugisha. Imana ni yacu, natwe turabayo, turi mu Mana, n'Imana iri muri twe. Imana mu bantu, abantu mu Mana. This is Art of Brainwash.